guteza umupira w'amaguru imbere mutwereka ibigenda n'ibitagenda twabonera ibyo tugendera twa kubaka so ni ibintu bishimishije cyane ko hari igikombe cya mbere nk'ayo nka chairman w'iyi club ikomeye kuba baratugira icyizere bakayiduha ni ibintu bishimishije cyane mbona no gushimira ubuyobozi bwacu bw'ingabo nkongera nkanashimira abakinnyi cyane nibo bantu bakomeye kuri twebwe n'abatoza n'abafana badushyigikira muri parkour twari turimo ni parkour navuga itari yoroshye kubera yuko gutangirana saison hafi 30 ku ijana bya vestiaire nsha ukayitangira n'abatoza basha na management isha mu byumweru biri winjira muri Coupe d'Afrique ni ibintu bitari byoroshye ariko murabona ko twagiye dufata umurongo ku buryo kugira amagingo ataratsindwa nabi ni ibintu bishimishije cyane ndetse tunateganya nuko twakora ibishoboka byose twarinda turangiza saison tutaratsinzwe ni ibintu bishimishije ni parkour itari yoroshye kubera ko amakipe yose dukina nayo yose ubona ahagaze neza yatwiteguye bihagije murabona wuza tukakina tukamutsinda bifisirma kimwe ariko match yamukurikiraho bakamukubita nka bine bingahe ni ibintu ureba ariko biradufasha kwa kompetisiyo ndumva ari parkour nziza idufasha guheraho mu kubaka ibindi by'imbere hanyuma chairman gutwara igikombe cya shampiyona harimo diferense y'amanota 10 agera na 2 kuri ku ikipe ya kabiri harabura imikino itatu kugira ngo shampiyona irangire tukavuga ko shampiyona yari yoroshye cyangwa nabo mwari muhanganye baregeje ntago navuga ko yari yoroshye cyangwa se bari boroshye bo cyane cyane ko bose babona ko tubatsinda cyangwa tunanganya ku buryo ubona match isa nk'aho ziri equilibre umupira wa none umuntu yiga mugenzi we akagupangira akakubuza gukina ni ibintu rero numva kuba tuborosha 12 si uko twakoze cyane kubarusha ibyo twakoze cyane kubarusha kubera yuko shobora kwemeza ko concentration ya APR ni twe turemeza ko biri hejuru cyane ntabwo natinya kubesha twebwe niyo tunganije urabibona ko ari umwuka wari mubi wacu ntabwo tudigestinga gutsindwa ntabwo ni ekipe tuba dushaka gutsinda byose ndumva icyo ikintu cyo kwegera abakinnyi kubashyiramo uyu mwete niko byose byaradufashe kuba tugeze aha ndatekereza ko discipline kenshi mu maekipe aricyo kintu cya ngombwa cyane ntabwo twavuga amaekipe uko abayeho ariko abantu bose bagenda babireba navuga ko concentration yacu yari hejuru ku buryo twumva ko ikinyuranyo twaragikoreye cyane kurusha abandi hanyuma chairman mu gikombe cya shampiyona bisobanuye ko ari champions league mutsindiye tike kuzahagarara abantu mwaka utaha uyu mwaka mukijya mu kipe ya PFC mwahagarira abantu no mu champions league ntibyagenda neza uko biri kose hari devoir mufite n'umukoro mufite abakunzi banyu kwitwara neza bitandukanye n'uko mwaka wa PFC mu champions league byagenze abakunzi ikipe ya PFC kubijyanye n'amarushanwa mpuzamahanga ni abafunya Afrika ni iki mubizeza gukosora bitandukanye n'ibyari biharu ngo turacyubaka twinjiye muri politike nshya twari tumaze imyaka 12 tutarimo twe turatekereza yuko ari process turimo tekereza yuko uko twari tumeze umwaka ushize atari uko ubu tumeze hari byinshi rero twibonyemo ushobora kuba twari dufitemo intege nkeya aho niho tuzagenda dushakisha uko twuzuza aho dufite intege nkeya bityo turebe ko twarepresenta igihugu cyacu ndetse na club sinavuga ko ni combination gutsindwa buriya ni combination y'ibintu byinshi cyane tutakwivanamo nka management tutavanamo abatoza tutavanamo abakinnyi so ntabwo rero wagira uvanamo aho
nimba araho mukinyi umunyamahanga ta performance neza nuko muri mu kibuga arabantu 11 agomba gukina nabandi so nimbugira imbere izamu nuko mwabire bagari ukumva utaha mugenzi wawe se uyu munyamahanga uzamu preminga mu iki it's a team playing ni equipe playinga resultats zose zibonetse ni za equipe ntago riza abo twita ngo nabanyamahanga ntago ariko bimeze umutoza intuza kukijyanye n'umusaruro mwari mwiteze mu mwaka w'imikino uko mwari mwiteze niko wabonetse niko ntago ariko wabonetse kubera yuko twifuzaga ko ikintu cyose kigaragara nk'igikombe twagitwara ntago byadushobokere ko bitaradushobokere rero ntago navuga ko umusaruro wabaye mwiza umutoza ngira ngo mu mpera z'uyu mwaka bisa nkaho atagaragaje kwifuzwa yego n'abafana ariko n'umusaruro bakavuga bati se kugeraho hari uburyo adashimwa kwa ageze no kumera amasezerano twavuga ko mu kuba agiye kugenda mu byishimi nago aragenda sinzi ko umwirukanye wowe ariko turi kumwe nawo ntawe arajya afite amasezerano yakoze ubu inyuma ya shampiyona niho tuzashira ku meza turebe umusaruro twamushakaga nimba arawugezeho ibindi bimwe muri byo rimwe na rimwe n'amasantima yacu tugira ukareba umwanariza ninde kwanza ese niyo umupirana nawumva ese umutoza rimwe na rimwe se wamuhaye abakinnyi bakabaye afite ibyo bakinaha n'umuntu wese umaze imyaka 10 muri shampiyona akina umuto muri bo bakinnyi ba APR n'umaze imyaka 4 muri Premier Division so umutoza rero araza kugufasha aragufasha ariko nawe ari byo ugomba gukora rimwe na rimwe ntabwo twamwigizayo kuko niwe ahuza izo talent ntabwo twamwigizayo ariko n'abakinnyi nabo bagomba kumenya uko bakora hanyuma bira urugendo rwo gutwara igikombe rurarangiye ruraza gukomezanya na Nibiteni cyangwa se Nibiteni nayo irarangiye bitubere byiza twakomeza tudatsinzwe twakomeza tudatsinzwe nibyo byaba byiza bikaba imyaka ibiri ikurikiranye ariko umupira n'umupira ariko twebwe buri munsi twitegura gutsinda ibyakwanga byemere buri munsi twitegura gutsinda bara bakinyi rero bafite prime umutoza afite prime so urumva iyo mpamvu rero yonyine iraba motiva gutsinda muzakina Champions League mumaze n'iminsi mutitwara neza perezida mwatangiye kurambagiza hari bivugwa ko mwatangiye nuko mumanga muri Tanzania niba ari byo hari icyo mwabwira abakunzi ba perezida iyo yose zirangiye hari abantu basoza amasezerano muri evaluwa mukareba umusaruro uko wagenze byaba ku bakinnyi byaba ku batoza ntabwo turajya muri ibyo byose ariko gushakisha abakinnyi ibyo tuba tubirimo tubirimo hari aho tubigeze ariko iyo kintu ntakirakorwa ariko aho uvuze ntabwo turanajya ntabwo tuzanahajya nyuma dusoza ubutumwa ku bakunzi b'ikipe ya APR FC birumvikana bijyanye na sezi itaha ndetse no kuri icyo Kalisa yakomoje kijyanye n'ikintu mpuzamahanga ni ukubabwira yuko turaje inshinga nuko twa performinga neza tukabashimisha iyo wabona resulta wamenya ko natwe tuba twagerageje gukora ibishoboka byose icyo tukomeza kubasaba ni uko nk'uko bafanye uyu munsi bakomeza kuza bagashikira ekipe yabo kuko ekipe ni yabo kurusha umutoza kurusha umukinnyi ekipe ni abafana so iyo rero ni ukubakomeza gusaba bagasapotinga ekipe yabo bagasapotinga abakinnyi babo nicyo tubasaba ariko tubizeza yuko ibyo dukora byose tuba twifuza kuba twakubaka ekipe yubashwe yaba muri region ndetse no muri afurika nibyo tugerageza kubaka hanyuma igikombe cyo kiratwawe hari ibirori muteganya ku munsi wo kucyakira ntabwo byabura numva bitabura ntabwo byabura tuzamenyesha igihe tuzabikorera ari event iteganya azingaye ariko tuzabibamenyesha muzabimenya kuko muri abafatanyabikorwa bacu media muri partner bacu nakongera kubashimira mukomeze mudufashe kubaka umupira objective ari apana subjectives ibyo abantu bavuga hariya sinzi uheruka kuvuga ngo APR ngo ntabwo uheruka guhembwa
stupidity. Ngo kabicuruza ngo baye abiri. Imagine. Nibyo se cema. Ngo byashoboka. Urumva byashoboka? Kandi nubwo twishimye. Ya nini. Urumva byashoboka? Haba habaye iki? Abakenyi ni inshuti zanyu bari umuntu abanye. Mujye mubabaza ntabwo bishoboka ibyo. Ntibyanabaho. Sinumva ko hari na delay yabaho ku buryo wayibona rupromo. Muranyumva ariko? Nta na delay yatuma babona umushahara rupromo. Murabyumva ariko? Umuntu ariyandagaza akavuga ugurisha amatelefoni mu mihanda hariya akavuga avuga ubusa gusa.